Ni amakuru n'ubundi ari kugenda agarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ibitangazamakuru bigiye bitandukanye biri kugenda n'ubundi bigaruka ku rupfu rw'umukobwa witwa Umutoni Diane Gentille. Yapfuye ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022, ni mu gihe bwari buke ari bukore ubukwe. Mw'abantu mwe, iyi nkuru yashenguye imitima y'abantu, dore ko yanapfuye saa sita z'ijoro. Birarenze, birababaje cyane. Ngira ngo ubwo yapfuye ni kuwa kane ushyira kuwa gatanu, ubwo ni ku itariki ya 20 ijoro ryo ku ya 20 ishyira uwa 21. Hanyuma habura umunsi umwe kugira ngo akore ubukwe. Ni inkuru yateye abantu ubwoba, ariko aka kanya nkuzaniye amakuru ababaje cyane. Nkuzaniye ibintu bibabaje cyane kuri Umutoni Diane Gentille ku rupfu rwiwe. Hari ibintu mutigeze mumenya. Abantu mwe, nagize agahinda gakomeye cyane, ngira ngo uri buze kuza kuba wasuka amarira. Ndaza kuza kuba nakwereka video ukuntu ari ibintu yabaje cyane, hanyuma nkubwire ngo ese mu by'ukuri bimeze gute, byagenze gute. Amakuru yuko bapfuye ari babiri, na makuru ameze gute kuri ubu ngubu? Na makuru yashenguye imitima y'abantu benshi cyane. Ningubwira ngo bishenguye imitima y'abantu benshi cyane, uribuze kuza kuba wabyumva. Hanyuma mbere yuko nkuramburira iyi nkuru, mbere yuko nyikugezaho, banza urebe munsi iyi video, urebe aho handitswe ngo subscribe, hanyuma ni muri ayo magambo atukura. Hanyuma numara kuyakandamo, ukande niyo nzongera iri ku ruhande, kugira ngo icya mbere winjire mu muryango mugari w'abantu bagenda badukurikira gatanu kuri gatanu, kandi mu by'ukuri ujye ubona inkuru zacu umunsi ku munsi. Hanyuma reka nguhereze ikaze. Nk'uko natangiye mbikubwira muri intro, ni umukobwa witwa Mutoni Diane Gentille. Ngira ngo ni umukobwa wari ukiri mutoya cyane, kuko yavutse ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane umwaka w'1999. Birumvikana ko neza cyane afite imyaka 23. Akaba yaritabye Imana ku ya 21 z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022. Ndaza kuza kuba nakubwira n'ibiki biri ku mbuga nkoranyambaga yitabye Imana agute. Mbere yuko nkugezaho mu by'ukuri iyi nkuru, ese mu by'ukuri bimeze gute, reka ntangirire kuri aya makuru ababaje cyane. Dukubona ko ari kugenda hererekanwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Hanyuma ibintu byaje kuza kuba kuri uyu mukobwa, ngira ngo ni ibintu muzi neza cyane ko biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga, ko uyu mukobwa yarozwe n'inshuti ye ya hafi, babanaga, basangiraga kabisi n'agahiye, waje kuza kuba yamugirira ishyari. Si uyu nguyu gusa witabye Imana Mutoni Diane, ni amakuru ababaje cyane, kubera ko uyu mukobwa yari afite n'umwana mutoya, uruhinja, akana gatoya cyane. Ngira ngo urabibona kuri iyo screen yawe, hashyinguwe Mutoni Diane Gentille ndetse n'umwana we mutoya. Mw'abantu mwe, ibi bintu birababaje, ibi bintu bishenguye imitima y'abantu benshi cyane. Ngira ngo aya makuru ndatekereza ko ari ubwa mbere uyamenye ahanga kuri Shaduto 50 TV. Mwe mwese mwababajwe cyane n'urupfu ejo rwa Mutoni Diane Gentille witabye Imana, habura umunsi umwe kugira ngo akore ubukwe, yitabye Imana hanyuma ashyingurwa ari kumwe. Nongere mbisubiremo, birababaje cyane ndetse biteye agahinda.
ibaze umurozi kuroga like mama ndetse n'umwana. Mama n'umwana ni ibintu mu byukuri ubona ko biri gukomeza gushengura imitima y'abantu. Kuba uwo murozi yaroga Diane hanyuma akongeraho mu ruhinja rwiwe birababaje cyane. Nubwo aya makuru ari kujya hanze, hari bamwe wenda bari kugenda bavuga byashoboka ko yari atwite hanyuma ubwo burozi yahawe bukaza kuba bwamuvutsa iyo ndadonko yari atwite hanyuma. Birababaje cyane, ndi kubura n'ukuntu mbivuga, ndi kubura ukuntu mbisobanura, ariko umva icyo kintu kimeze gutyo, wenda kuba umuntu yari atwite. Ubwo n'ayo makuru ndi kukubwira like possibility imwe, ayo makuru ndi kukubwira yo guhabwa ibyo bintu hanyuma umwana akavuka atagejeje igihe. Urumva umuntu n'ubundi witabye Imana, sinzi niba wenda yaba wenda bamushyingura anatwita uwo mwana nyine, numva ko bamuterura mu nda hanyuma na urumva byarangiye wenda hanyuma bakamushyingura ukwe. Donc buri muntu mw'abantu umwe, aya makuru ararenze, ubu bugome burarenze. Bivugwa ko ari umuntu wamuroze basangiraga babanaga, umukobwa w'inshuti ye kubera ishyari, kubera amashyari. Ngira ngo wagiye ubona, ngira ngo wenda na makuru n'ubundi ari kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, uburyo mu by'ukuri ku itariki ya 13 z'uku kwezi kwa 10 muri uyu mwaka w'2022 ubwo yasezeranaga, mu by'ukuri ukuntu yasezeranye n'ubundi atameze neza. Donc ibyo ubu bukwe bukimara kumenyekana ngo uyu murozi yabuze amahoro, abura amahwemo, donc akabura nyine buri kimwe cyo gukora, ibaza ubuzima bw'undi bugahangayikisha undi muntu ngo mpaka nzamukure ku isi, mpaka nzamukure ku isi. Niyo mpamvu guhitamo inshuti mw'abantu, umuntu w'inshuti yawe uba hafi yawe aba ari umuntu wo kwitonderwa, ugahitamo inshuti wizeye, umuntu uzi neza. Like ibaze ko inshuti ye ari yimurangije ndetse n'uruhinja rwe, ndetse n'uruhinja rwe. Nk'uko nabikubwiye, bamwe bavuga ko yari atwite, abandi bakavuga ko yari afite umwana muto, ariko uriho urabyumva wanabibonye kuri iyo screen yawe, uburyo mu by'ukuri byaragahinda gakomeye cyane ubwo Mutoni Diane Gentille yashyingurwaga. Byaragahinda gakomeye cyane, ibaze mama n'umwana icyarimwe umuroza akabahitana. Mw'abantu mwe, ni ibintu bibabaje cyane ndetse biteye agahinda. Njye nabuze amagambo mu by'ukuri yo kubivuga, nabuze amagambo yo kubisobanura. Hari ibitekerezo byinshi cyane byagiye n'ubundi bigaruka kuri, navuga ko ari kuri ibi bintu, kuba abantu benshi bari kumenya amakuru noneho ko bashyinguye abantu babiri. Ibaze umunsi w'ubukwe, umunsi w'umunezero, umunsi donc inshuti, abavandimwe, imiryango y'abateranye, ibaze gushyingura ku munsi w'ubukwe bari barapanze ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10, hanyuma igihe wapanze uzishima ahubwo bo akaba ryo tariki uzashyingurirwaho. Hari abagize bati yosore ati aruhukire mu mahoro ndetse n'umwana we, ndati yo Imana imutuze heza hamwe n'ikibondo kiwe. Undati n'ukuri birababaje cyane, undati biteye ubwoba n'ukuri, kandi Imana imutuze heza kandi ikomeze abasigaye. Ati undati yo Imana n'ukuri ibakire mu mahoro, undati yo mumbwire ko nti nimumbwire ko n'umwana we bapfanye, birababaje cyane. Undati yo mukomeze kwihangana pe, nabwo byoroshye. Ati n'ukuri Diane ndetse n'ikibondo cye baruhukire mu mahoro, undati Imana imutuze heza kumwe n'ikibondo cye. Mw'abantu mwe, umva
ibitekerezo n'ikibondo cye mwabantu mwe ariko ibyo bintu urihura bikurura ukabyumvisha neza cyane ati Yesu we ati se Diane yapfanye n'umwana ati mbega umurozi mubi ati none umwana byagenze gute ati musobanurire ati gusa rest in peace unda team ati yonu yaranatwite ubwo ni bya binakubwiye ya makuru turi kugenda tumenya ati se yaratwite shenge ati mbega agahinda undati isi nimbi kabisa ati nyirabayazana nawe azabona ko ari ku isi undati yari atwite abantu bari kumenya ibya makuru ati nukuri benshi bagize depression ati nagahinda gakabije cyane undati ariko mana ati abarozi n'ukuri ntajuru bazigera babona ku burya yarafite n'indankuru undati n'ukuri ibaze kwiguhitana icyo kibondo ati n'ukuri biteye agahinda abandi bati n'ukuri kiriya gikobwa urumva baragenda bamutuka ati kiriya gikobwa cyaroze Diane ati ni kigome nanjye kigeze kungirira ishyari undati n'ukuri birababaje cyane ati kandi n'ukuri Diane n'umwana we baruhukire mu mahoro ati se yaranatwite ati yisha abantu babiri koko undati nge sindasobanukirwa mu by'ukuri uko byagenze ariko ubanza yaratwite ati Yesu we n'umwana koko ati mbega abarozi ni babi cyane ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane mu by'ukuri aho abantu benshi bari kugenda bagaruka kuri ubu bugome uyu murozi yaje kuza kuba yakorera Diane n'abantu mwe birarenze kandi ko nabari no commissioning like izina ry'uwo muntu ngo bivugwa ko yaba yaramuroze ibintu nk'ibyo ngibyo birarenze cyane biteye agahinda ibintu byaje kuza kuba byaba kuri Diane n'umwana we yaratwite mu ibazo uwo murozi ndi gukomeza kubisubiramo umurozi guhitana abantu babiri ese ijuru sibye kubyumva mu magambo mu by'ukuri kubyumva mu magambo gusa ese ubundi twakundanye umuntu agira ishyari akagirira ishyari mugenzi we koko akagirira ishyari mugenzi we ari n'abantu nabonye bari kuba none se ko yaroze Diane ese uwo musore mu by'ukuri ye donc yafuhiye yagiriye ishyari uwo musore bagiye kubana ni ibintu biri gukomeza kuba byagaruka cyane n'amakuru ateye ubwoba mu by'ukuri uru rupfu Diane yapfuyemo atwite hanyuma bakaza gushyingura abantu babiri Diane n'umwana yari atwite n'abantu umwe birarenze biteye n'agahinda reka nihanganishe umugabo wa Diane Jean Claude hanyuma reka nongere nihanganishe abo mu muryango wa Diane reka nihanganishe abantu bari bamuzi abantu biganye nawe abantu mu by'ukuri by'umwihariko bagiye bakorana nawe abantu bari baturanye ni ukuri bakomeje bihangane kandi reka twizere ko Diane nk'uko zimwe mu nshuti ziwe zigenda zimusobanura ko yari umuntu mwiza umuntu ukunda abantu reka twizere ko tuzamubona mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko nitwa Shadure ka dukomeze tubane mu zindi nkuru.